abantu bavuze ngo nambara ngo nambara nabi babazwa no kubabivuza ari abahanzi nabo bahari kandi bajya bakora imiziki imeze nk'imyenda yanjye God have mercy upon us. The Benny Grand Frere nkuko nabivuga ni umuhanzi nubaha nibazajya bamubwira ajye yizera nk'umuntu ariko kuba uvuze uti The Benny ni Grand Frere ukongera uti yakoze ibintu by'ubwana gute wita Grand Frere wawe umwana umva impamvu mbivuze nubwo ntabivuze kubivuze yego ni ukuvuga ngo njye uje ukambwira ngo runaka aranyanga yego nakubwira nti wowe ubimbwiye ubifitemo nyungu ki ko mbimenye yego niwo gusanga umuntu umugore we yamucinye umukajya kubimubwira abo ni bo babi abo ni bo bana babi niba azajya babimubwira ajya birenga yikomereza gahunda ze nta kintu na kimwe rwose mwifuriza kibi yego n'abafana be babimenye n'abafana banjye babimenye niba numvise bavuga ibya bato bazamuzane mubakubitiraga ko nikunda nitahire no cyushye kurenza ibikenewe mu byimfiro bya gisore saruripede ngo utotore hip hop ninge n'uwo dusa rwanda rushya ati nawe mushaka namwe ntimwabasha kuwo nshaka nzawo nshaka rero mpimana inusu namwe mbahirobo mburuvu mburukara mbikimanye n'icyo taranje dore wowe nabonye umusaza yikoreye ku gashwanga niba ari agashwanga nkuba muvugije induru nindo babwiye ko abasani badakora ku gashwanga ni ishanga ntagara agashwanga akariko kose nanjye ntagakora bamwe bavuze ikariso abandi bavuga abavuga nanjye ntagakora ubu se naririmba niza singakore yewe wowe tukira aho ahangaha ho ndabizi ko abantu benshi bashaka kumva teke yawe kuko wabyumvisha wabyakiriye cyane ko byabaye kimomo binashimisha benshi cyane ubwo hagaragaraga ifoto ya coach Gael na The Ben biyunze bavuga ko bongeye guhuza ubumwe nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bari yahuye se shagenzi benshi biyahuye bade yitwa ndi ushobora kutwibutsaho gatoya cyane cyane iriya filozofi filozofi twaganiyeho turashize none filozofe data komeza bigi bose satani yari igiki imbere y'imana rwose watega amatwi ntega amatwi kugira ngo unume satani reka mbwire satani reka mbwire ntuze we reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'imana yashyizeho ibaha pawa ibaha imbaraga ariko satani urabona satani urimo yamayi uramenye ako kantu ni kabi dushobora kuvuga korona akazi igituntu cye yamayi nka data turashize none si ngibyo si ibyo tubabwira izi ni umwizoga kubera iki waziretse kakubayeho yampaye nkaruhuza ndekwe turashize ariko ibi tureke ikiganiro ese kuki ntayo bakoze bashwana byacu ntago ari byacu si ibibazo bivuze ko nawe uri tayari ni tayimu wagahuza na The Ben twagahuza ariko akaza gake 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 cyane nzanga mpongera kuwukanda se noneho naguze amatovu twigendere twikomeze arakandana cyane kandi ntago mbikunda njye ndavukanye hari umugani wanciriye ejo bundi mpita numva ko uri umuraperi utoroshye nanawumvisha nyuma bora ntago nawumvije ukiwumbwira urimo amafaranga ngo bigenda gute ngo ifungo rifinura kamere imana yabiremye natwe bizatugera mu izina rya yesu ubwo bugambo bwawe nta kintu buzamara ntewavumu w'imana yahaye umugisha ntewavumu w'imana itavumye ntewavumu ibi bintu birababaje
no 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 no. Kanda mwenye mwanda trambu kumbuye. Mwana peda urujiku. Ashinjwa. In the name of the Holy Spirit, in the name of Matikoyo sarashize kumbere sibya kubifuze kusuko nuko wanjize ngo nsigira kana Yesu zandongo. Yahuye wamugiriye inama tuhuriye mu nzira yiyahuye namubwira nti jyewe ikintu cyatumye wiyahura n'ubujiji wakoresheje nkamukubita mama kumukubita simwica wundi namara kumukubita nkamubwira nti ngaho genda nanjye ndagiye. God have mercy upon us. Hey.